Hagamijwe kubungabunga ubutaka bwagenewe ubuhinzi n'ubworozi mu Rwanda, abaturarwanda twese, inzego za leta n'iz'abikorera, turongera kwibutswa ko kubahiriza ibitangwa n'igishushanyo mbonera cy'igihugu cy'imikoreshereze y'ubutaka ari inshingano ya buri wese. Buri wese afite inshingano zo kumenya icyo ubutaka bwe bwagenewe gukoreshwa n'uko agomba kuwubyaza umusaruro mu buryo bukwiye kandi burambye. Kirazira kubaka zaba inzu zo guturamo, inzu z'ubucuruzi, inganda, amashuri, amavuriro, insengero, inzu z'ubuyobozi, ibibuga by'imikino n'ibindi ku butaka bwagenewe ubuhinzi n'ubworozi. Kutabyubahiriza bihanwa n'amategeko. Ubutaka bwagenewe ubuhinzi n'ubworozi tububungabunge, tububyaze umusaruro wisumbuyeho. Kureba icyo ubutaka bwawe bwagenewe gukoreshwa aho ariho hose mu gihugu, unyura ku rubuga geodata.rw, cyangwa se ukoreshe telefone yawe ku murongo wa MTN, ukanda *651#, ukurikize amabwiriza. Ubu butumwa ni ubw'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubutaka, NLA.